nshuti bavandimwe mudukurikira, tubahaye ikaze aho muri hose mu mpande zose z'isi. Turabasuhuje cyane kandi turabashimira ko mugaragaza ko mudukurikira, ibiganiro byacu mubikunda, turabibona ko mubikurikira kuko mugenda mutwereka munatubwira uko mubibona kandi ko mwabyishimiye. Rero mbahe ikaze nanone kuri uyu muyoboro wa Oasis Official Rwanda, aho muzajya musanga cyangwa se mukurikira ibiganiro bibahugura, bibafasha kuzamura imyumvire ku mategeko aba agiye ariho, amashya n'amaze igihe akoreshwa, kugira ngo abantu bagire imyumvire izamutse ku mikoreshereze y'amategeko, ku ngingo zibarengera, kuko nicyo umuntu aba agamije cyane cyane kumenya itegeko rimurengera n'irirengera abandi. Uyu munsi rero twagiye hirya gato y'amategeko, ahubwo tuza muri politike z'igihugu, politike cyane cyane ishingiye ku gukemura amakimbirane hatisunzwe inkiko. Politike yitwa ADR, Alternative Dispute Resolution, gukemura amakimbirane hatisunzwe inkiko. Ni politike yashyizweho n'igihugu kugira ngo hagamijwe kugira ngo abanyarwanda bongere kujya bikemurira ibibazo, ntibazajye birirwa birukanka mu nkiko batakaza umwanya n'amafaranga. Ikaba ari politike nziza nabakangurira, ari nayo tugiye kuganiraho uyu munsi. Hariho n'indi politike nayo yo gukemura cyangwa se y'ubwumvikane bushingiye ku kwemera icyaha, nayo irahari, turaza kuyikomozaho. Iri mu mabwiriza iyo politike yo gukemura amakimbirane cyangwa se ubwumvikane bushingiye ku kwemera icyaha, ikubiye mu mabwiriza ya Perezida w'Urukiko rw'Ikirenga yo kuwa 3/9/2025. Amabwiriza nayo agenga uko umuntu ukurikiranyweho icyaha cyangwa ukekwaho icyaha ashobora gukora ubwumvikane n'uwo yakoreye icyaha, akabufashwamo n'urwego rumufite, niba ari ubugenzacyaha cyangwa niba ari ubushinjacyaha cyangwa se n'urukiko. Ubu rero hakozwe ubushakashatsi bugaragaza ko abanyarwanda muri rusange, abanyarwanda bakunda imanza. Ni ubushakashatsi bwakozwe bugaragaza ko abanyarwanda bakunda imanza, bugaragaza ko abanyarwanda bakunda imanza ariko batajya bishimira cyangwa batajya bemera ibiva mu nkiko, ibyemezo by'inkiko ntibabyishimira ariko bakunda imanza. Abanyarwanda bakunda kumvishanya, umuntu agahitamo kukumvisha akavuga ati nzakugezayo, ari cyo umuntu agamije gusa, nta yindi nyungu abifitemo. Ariko iyi politiki ikigamije ni ukugira ngo abanyarwanda bahindure imyumvire, bafate umwanya wo gukora, bafate umwanya wo kubana neza, kuko iyo abantu bakemuye ikibazo batagombye kujya mu rukiko bakomeza kubana neza. Nicyo politiki igamije rero, aho kugira ngo ufate umwanya wawe ujye mu rukiko. Icya mbere, birahenda, urukiko rurahenda. Icya kabiri, bifata igihe kirekire. Icya gatatu, bitanya imiryango, bitanya abavandimwe, bitanya inshuti. Umuntu wareganye na mugenzi we ntabwo baba bakiri abavandimwe, nabo bakiri inshuti, ahubwo batangira guhigana nk'abanzi. Iyi politiki rero ntabwo ari ikigamije, ahubwo igamije kugira ngo yongere ibanishe abanyarwanda, yongere ihe abantu umwanya wo gukora uhagije, aho gutakaza amafaranga n'umwanya, ahubwo bari mu bibateza imbere, biteza imbere n'igihugu, abanyarwanda babanye neza. Nicyo politiki igamije. Hari ingero nyinshi zagiye zibanza mbere yuko bashyiraho iyi politiki, kuko muri rusange ubu ngubu mu nkiko harimo imanza nyinshi, nk'uko tugenda tubibona mu mibare igaragara. Harimo imanza nyinshi, usanga utanze urubanza uyu munsi rugasakirwa nko mu myaka 2 iri imbere, ugasanga umaze imyaka 5 wiruka ku rukiko, wataye ibyawe, ntiwakoze. Ni ibintu rero iyi politiki isa naho igira ngo ifashe abantu muri rusange bongere bikebuke, bagaruke ku muco wo gukemura amakimbirane batagombye kujya mu nkiko. Icyo bivuze rero, icyo navugaga ni uko mu mateka yashize y'igihugu cyacu twagiye tubona hari ibibazo byakemutse. Reka dutange nk'urugero rw'inkiko gacaca. Inkiko gacaca zijyaho zagiye kubera ko igihugu cyari kivuye mu mage ya Jenoside yakorewe Abatutsi,
abantu benshi bari bafite ibibazo by'ihungabana, inkiko zarasenywe, abacamanza bamwe na bamwe badahari, bamwe barahunze abandi barapfuye, ariko abantu bakeneye n'ubutabera kuko hari hakozwe ibyaha byinshi. Leta rero ifata icyemezo cyo gushyiraho inkiko gacaca ku buryo imanza zashobora kumara imyaka 100 zakozwe mu gihe gito cyane nk'uko mwabibonye, bitarenze imyaka 5, bikaba byaratanze umusaruro, ari nayo soko y'iyi politiki ivuga ati ko cyagiye twabishoboye kubikemura, ni iki cyatubuza n'ubundi kubikemura. Bityo rero nkaba mbakangurira gukurikirana uko iyi politiki iri kumenyeshwa abantu, natwe tuzagenda tuyigarukaho inzira bicamo kugira ngo umuntu yumvikane n'undi kandi ikibazo kirangire. Ariko nanabivugaho, niba dutanga urugero, ufitanye amakimbirane na mugenzi wawe, icyo wihutira gukora aho urubanza rwawe rugeze hose, rwaba rwajya mu rukiko, rwaba utarajyamo, cyangwa se rurimo rukomeza, aho rwaba rugeze hose wemerewe gusaba ko habaho ubuhuza mugakemura ikibazo, nta urukiko rudakomeje gufata icyemezo. Icyo gihe rero mufashe icyemezo, icyo kibazo gihita kirangira aho ngaho, kuko nimwe mwifatira umwanzuro, wowe nyirakanaka na runaka mufitanye ikibazo, mubifashijwemo n'umuhuza wabihuguriwe cyangwa wabiherewe ububasha, abafasha gushaka igisubizo ariko kibavuyemo. Umwe avuga ibye n'undi akavuga ibye, umuhuza icyo akora ahuriza hamwe bya bintu mwamubwiye, hanyuma mugashakamo igisubizo mwivanyemo ubwanyu. Ntabwo umuhuza ari bafatira icyemezo, mwe mwifatira icyemezo. Icyo cyemezo mufashe rero gihita gikemura cya kibazo ku buryo bwa burundu, kandi nta nubwo cyongera kuregerwa ukundi, kiba kirangiye burundu. Urumva rero ko ari ibintu byiza gukemura ibibazo bitagiye mu nkiko. Ariko niyo cyaba kiza mu rukiko, ushobora gusaba urukiko ko ruhagarika iburanisha, ahubwo hakajyaho ubuhuza. Cya kibazo niba ari umucamanza akabafasha gukemura cya kibazo bibavuyemo, icyo gihe umwanzuro wavuyemo utuma mwongera no kubana neza, muti burya twapfaga n'ubusa, twapfaga ubusa, nta mpamvu yo gukomeza guhangana, ahubwo ngwino tubane neza. Ubwo urumva ko bavuyemo umusaruro mwiza. Numva ari abatanga urugero w'umuntu ugurisha inka kugira ngo ajye kuburana inkoko. Icyo kintu mwumva ari cyiza? Ntabwo ari cyiza kuba wagurisha inka yawe cyangwa inka zawe ukazimara uri kuburana inkoko imwe gusa kugira ngo wumvishe mugenzi wawe, bikazarangira unatsinzwe, ukaba umutindi, wa muntu mukabana nabi, umutungo wowe wimazeho, ubona kugira ngo ukunde umwumvishe. Nyamara se niba wenda yaguhemukiye, tuvuge yakwibye ibishyimbo, kuki mutakumvikana akakwishyura bya bishyimbo, wenda agashyiraho n'indishyi y'akababaro ntoya nawe igereranije? Ariko umuntu agutwaye ikiro kimwe cy'ibishyimbo n'urugero, wowe urashaka kwishyura ibiro 100 atari byo yatwaye. Ntabwo ari umunyangamugayo, ntabwo ari byo biranga Abanyarwanda. Bityo rero iyi politike irimo iza yigishwa mu Rwanda, politike nziza yo kubanisha Abanyarwanda nk'uko byahoze kuva na kera. Ibibazo byakemurirwa muri gacaca, abantu mu muryango bakicara hamwe, bagatanga, ufite ikibazo akagitanga, abantu bagafatanya gushaka igisubizo kandi kikabonerwa igisubizo ku buryo bwa burundu. Iyi politike rero navuze hejuru yo gukemura amakimbirane atisunze inkiko n'ikigamije. Nanavuze no kuri politike ijyanye no kwemera icyaha, ubwumvikane bushingiye ku kwemera icyaha. N'ibyaha bitarengeje ibifungo by'imyaka 5 byemerewe gukorwa ubuhuza. Muri aya mabwiriza nababwiye ya Perezida w'Urukiko rw'Ikirenga yateganije uko bikorwa. Bishobora gukorwa n'umuhuza w'umwuga, bishobora gukorwa n'umugenzacyaha, bishobora gukorwa n'umushinjacyaha cyangwa se urundi rwego. Ufatiwe rero cyangwa ukekwaho icyaha ashobora kuba yafunzwe cyangwa se akurikiranweho icyaha, ashobora gusaba ko ahuzwa n'uwo yakoreye icyaha. Ukurikije uko aya mabwiriza biteganya, bigaragara ko ubwo burenganzira umuntu abufite. Mutangire mubimenye, mujye musaba ubwo burenganzira mu gihe mukurikiranyweho ibyaha. Mumenye ko n'uburenganzira bwo kumvikana wemera icyaha, ukemera icyaha wakoze, ukagisabira imbabazi. Icyo bimaze gishobora kugabanyirizwa igihano kubera ko wemeye icyaha. Ibyo bifite ukuntu biteganijwe muri aya mabwiriza. Cyangwa se ugakemura ikibazo warateje mugenzi wawe. Ndatanze urugero,
wenda natanga n'ubundi wibye igitoki bakujyanye kuri RIB cyangwa ku rwego rw'ubugenzacyaha, nta mpamvu yo kutabyemera. Rero umugenzacyaha ashobora kubafasha kumvikana kuri cya kintu cyakozwe, ukavuga uko wagikoze, ugatanga amakuru kugira ngo nawe ufashwe koroherezwa ibihano cyangwa se no kubabarirwa, wakurikirana udafunze, ndetse niba wanishyuye ibyo wibye birangirira aho ngaho, mugende mubane neza. Niba udafite n'ubwishyu ushobora kuvuga uti yewe simfite ubwishyu ariko nzagenda nguhingire imibyizi 5 bizavamo bihwanye na cya gitoki nari nibye. Ibyo urumva biratuma mwongera kubana. Banabwita ubutabera nsanasano. Ubutabera nsanasano ni ukuvuga ko abiyunze biciye muri iyo nzira basana n'isano yabo basanzwe bahuriyeho. Ushobora gukora abavandimwe ari inshuti bakirinda ko yasana bahuje yangizwa n'akantu gatoya ku buryo bw'iteka ryose, kuko iyo mugize ibyo mudahuriraho bikurikirana imiryango, bikurikirana abana banyu, bikurikirana ibisekuru. Ariyo mpamvu nanjye mbakangurira kujya mukurikiza politike kugira ngo muzikoreshe zitume mukomeza kubaho neza mubana n'abandi, kuko ari cyo igihugu kitwifuriza, ari cyo igihugu kigamije. Gikeneye abaturage batekanye, gikeneye abaturage bishimye kandi babanye neza, bateza imbere ibyo bakora, bagateza n'imbere igihugu, birumvikana. Muri rusange rero ntabwo nagira ngo mvuge kuri buri kimwe cyose, ariko mbahaye amakuru nibura ko iyi politike izagenda yinjira mu mico no mu miterere y'Abanyarwanda, n'ubwo isanzwemo. Abanyarwanda bakareka kwitwa ba bandi bakunda imanza ariko batishimira ibivuye mu manza, bakareka kwitwa ba bandi bahora bumvishanya, ugasanga wirukankanye umuntu kujya gusa umwumvishe. Ntabwo ari ibintu bigezweho rwose. Muri iki kinyejana turimo abantu bakwiye kubaho bita ku bibateza imbere aho kwirirwa mu matiku, yewe aho kugira ngo nzakureke ibyange ibyo ushaka bizashire, ariko nyine biranashira kandi ugasigara uri ikibazo kuri leta, kubera ko wahisemo guhangana, wahisemo gutuma abandi babura amahoro. Ndumva rero izi politike nziza twazikurikira, tukajya tuzitoza, tugahera ndetse n'iwacu mu miryango, uretse bya byaha bibujijwe kungwa birimo ibyo gusambanya umwana cyangwa se ibyaha bikomeye by'ubwicanyi. Ariko utuntu tworoheje tumenyere kubikemura ku midugudu yacu, mu nteko z'abaturage, ibibazo bikemuke, birangire, byandikwe ko byakemuwe, bikorerwa raporo, bishyirwe mu nzego, icyo kibazo kiba kirangiye burundu. Ndumva rero nzakomeza kugenda bakurikiranira ishyirwa mu bikorwa cyangwa se imenyekanisha ry'iyi politike, kuko nayo ifite aho ihuriye n'ubuzima bwa buri munsi bw'abantu, ariko cyane cyane ku myumvire yo gukemura ibibazo bigaragara mu bantu. Byanze bikunze hari abantu harunkuruntu nuko bajya bavuga. Ntabwo rero habura ibibazo mu bantu, ariko kubikemura bijye bica mu buryo butangiza amarangamutima y'abantu, ahubwo duce mu buryo butuma abantu bongera kubana neza, amahoro, bityo abantu baharanira iterambere. Nkaba numva rero iyi politike izafasha abantu benshi, kandi nanjye mbijeje ko nzakomeza kujya mbagezaho ibishya kuri yo, ndetse n'ingero zimwe na zimwe tuzajya tuzitanga. Nibiba ngombwa tuzabazanira n'abashobora kwisobanura kurushaho, ariko icyo nababwiraga ni uko izo politike zihari zombi kandi zatangiye gukoreshwa. Icyo tugamije rero cyangwa icyo twitaho cyane ni ukubamenyesha aho ibihe bigeze, cyane cyane mu gisata cy'amategeko. Nubwo hadakoreshwa amategeko mu buhuza, ariko bifite aho bihurira, kuko haba hakozwe ibyaha, haba hakozwe haba hari ibindi bibazo bijyanye n'imbonezamubano, ku buryo rero bigendera hafi y'amategeko. Nubwo hadakoreshwa amategeko, hakoreshwa inzira za gakondo, inzira za kinyamwuga zo kunga abantu, ariko ntabwo bitandukanye cyane, ntibiri kure cyane y'ibyo amategeko ateganya. Kuko iyo byanze, iyo ubuhuza bwanze, cyangwa se iyo kwiyunga bishingiye ku kwemera icyaha iyo byanze, hakomeza imanza. Bibutse ko
ibyavugiye mu buhuza cyangwa ibimenyetso byatanzwe mu buhuza bidakoreshwa mu nkiko, niko amabwiriza biteganya. Niba hari ibyo wemeye mu buhuza ukavuga uti nyamara ngewe ya nka narayibye, dore nayibye gutya na gutya, ibyo bimenyetso nubwo wabivugiye mu buhuza bwageragezwaga, ariko ntibizongera gushingirwaho mu gihe cy'urubanza, bikomeza kuba ari ibanga ribikwa n'umuhuza. Namwe ubwanyu ntawongera kuvuga ngo ariko cya gihe ngo ko yabyemeye mu buhuza icyaha kiramuhama. Oya, ntabwo byongera gukoreshwa, uko amabwiriza biteganya bivuga ko ibyo bintu bitongera gukoreshwa mu rubanza. Nabyo rero urumva ko ari byiza kubimenya. Nkaba mbashimiye ko mwakuri iki kiganiro, tuzakomeza kugenda tubagezaho n'ibindi biganiro biri muri ubu buryo. Ndabashimiye cyane ko mwateze amatwi, murakoze cyane.